Buri muntu wese mukuru iyo umubajije ati niki kintu wicuza akubwira ibintu atabashije ko yakora mu gihe kiwe kandi yari afite uburyo bwo kubikora ariko akavuga ati reka mbyiyime mberekere iminsi izaza ariko se iminsi izaza byo yarayibikoze ndakubwiza ukuri ntabwo igihe kizaza kizigera kigerwaho kubera ko ejo hahora rejo nta rimwe ejo hazigera hagera nimba ufite ubushobozi kandi ukumva neza ko ikintu wagikora kikarangira gikore kirangire ibindi byihorere abantu benshi mu myaka yabo mito ya rero hari ibintu bareka kuba bakora bakavuga ati reka twizigame wenda nta wamenyejo tujye ko twarebera hamwe bimwe mu bintu wanga gukora mu myaka yawe mito ya hanyuma ukazabyicuza ugeze mu myaka yawe mikuru kubera ko nanone nyine ubu ubona bitagishobora ko wakora ibyo bintu kandi wakabaye warabikoze mu gihe cyawe ugifite umwanya ukinabifitiye imbaraga n'ubushobozi murakaza neza ikiganiro bakita isi n'abantu naho njye gutegura ndetse nkana kugeza nk'ibisanzwe ndi Oliver Rigra murakaza neza ikintu cya mbere buri muntu wese yicuza kuba atarakoze mu myaka yiwe mitoya ni kudatembera gutembera nyine byinshi bishoboka buriya mu gihe ufite inshingano nkeya aba ari cyo gihe cya nyacyo cyo kugira ngo utembere kubera ko akenshi cyane mu iyo myaka nyine nta muryango nta bindi bindi biba bikuzitira ufite ko watembera ukamenya isi ukayexploringa iyo ugeze mu myaka yawe mikuru maze kugira inshingano imaze kugira byinshi witaho hariho umuryango hariho abana mbega n'ibindi byinshi n'amabusiness witaho icyo gihe utangira kuba waburira umwanya cya gihe cyo gutembera nyine nibwo usubiza amaso inyuma ukareba ukavuga ati narahubutse iyo njye ibimenye nari gutembera buriya gutembera abantu benshi bakeka ko bihenze cyane ariko nanone ntabwo bihenze ni ukugira iyo spiriti ukumva neza ko hari aho ugomba kuba wagenda iyo wabigize mu nshingano ukabipangira ukabisevingira birakunda guhera uno munsi wige gutembera umenye ahantu henshi ugifite umwanya kubera ko numara kuba wakura ndakubwiza ukuri uwo mwanya ntabwo uzigera uwubona ikintu cya kabiri buri muntu wese ukuze numubaza ikintu yicuza azakubwira ati sinigeze nkurikirana inzozi zanjye kudakurikirana inzozi zawe ni ikintu kibi cyane ibi biterwa n'iki biterwa n'imibereho itoroshye ugasanga inzara amadeni ibintu nk'ibyo ngibyo ukajya mu kazi ugasanga imyaka yawe uyimaze muri ako kazi kandi mu by'ukuri ntabwo ariho hantu ushaka kumarira ubuzima bwawe hari n'ababa bafite passion yo kuba bakora ibyo bintu ariko nanone bakanga kuba babikora kubera kugira igitutu cyangwa se kugira ubwoba sosiyete kuvuga ati sosiyete iri uzi ko yambonute hanyuma bakavuga ati igitutu nanone sosiyete igushyiraho kigatuma ureka inzozi zawe ugakora ibyo sosiyete ikwifuzaho kandi mu by'ukuri ibyo sosiyete ikwifuzaho akenshi cyane ntabwo ari byo biguha inyungu ushaka buriya ikintu ukora abantu bagutuka rimwe na rimwe batanabyumva icyo kintu nicyo kikuzanira inyungu mujye mwibuka icyo kintu ntimukajye mukibagirwa ikintu cya gatatu ni ikintu bita gufata risike buriya biragoye cyane ko uzareka gufata risike mu myaka yawe mito ya uvuge ngo uzayifata nugera mu gihe cy'imyaka yawe mikuru ndagira ngo nkumenyeshe neza ko nimba uri mu myaka yawe 25-30 uko ugenda ugerera hejuru urenga muri 30 imyaka yawe yo gukora amakosa igenda igabanuka buriya ku myaka yawe 25 cyangwa se 20 ushobora kuba wakora ikosa ukarikosora nta kibazo uba ufite igihe ariko nanone nukura ukagera ku myaka yawe 35 icyo gihe ugeze muri ya myaka utemerewe kuba wakora amakosa ikosa ryose uzajya ukora rizakugeraho ingaruka nta n'umwanya uhagije uzaba ugifite wo kuba warikosora abantu rero iyo bari mu myaka yabo mitoya baryoherwa n'icyo gihe cyabo bakumva bari muri comfort zone bakumva ahantu bari ntabwo bahava nyine ngo bafate risike kandi nk'uko mubizi gufata risike bigusaba kureka bya bindi bigushimisha hari ibyo bigusaba gusiga inyuma hanyuma mara kubisiga inyuma ugasingira ikindi kizagufasha kubaho ubuzima bwawe bwiza ukabaho igihe kirekire kuruta cyane uko wakomeza nyine kuba ahantu hamwe wumva ko wishimiye mutangire mwige gufata risike ku myaka yanyu mitoya mutazicuza impamvu mutabikoze mutangire ama business mureke ibintu bibashimisha murebe bimwe mureka ariko mukore ibintu by'igihe kirekire bizababyarira inyungu nuganira n'umuntu wateye imbere azakubwira ko mu myaka yiwe hari imyaka yatanzemo ibitambo hari imyaka yarikiye aho kuryoshya hanyuma yita ku by'agaciro nyine yita kuri business ye none ubu ngubu arimo araryoherwa nyine no kubaho nta kibazo cy'amafaranga cyangwa se n'ikibazo cy'ubukene afite byose bitangira utanga ibitambo bimwe ukabireka ugasingira iby'ingenzi kuruta ibindi ikintu cya kane ikintu uzicuza kuba utarakoze mu myaka yawe mitoya ni ukumarana igihe n'abantu ukunda iyo tuvuze abantu ukunda tuvuga abasheri bawe tuvuga umuryango wawe tuvuga abavandimwe za nshuti zawe mbega muri rusange buriya hari ikintu kibabaza cyane
no kwiruka ku mafaranga ukiyibagiza inshuti zawe ukiyibagiza umuryango umuryango ukawushyira ku ruhande buri nicyo kintu kibabaza igeze mu myaka yawe mikuru buri gihe cyawe ubu ufite cyo kumarana n'umuryango kiba kirimo kiragenda kigabanuka kubera ko akazi no kwita ku muryango wawe ubu ufite bitangira kuba byagukostinga bikujyanira igihe birumvikana icyo gihe iyo utimenyereje kuba wagumana n'umuryango birakugora rero abantu iyo bakuze bicuza cyane ko igihe bari bafite umwanya batigeze bamenya neza ko bafite uwo mwanya ngo bamenye neza ko nyina abavandimwe bagomba kubashyira hafi yabo bagasprendingana igihe cyabo bakakimarana bishimanye bigishoboka rero igeze mu myaka yawe mikuru uribaza ati yaba bishoboka ko subiza igihe nyuma ngo ngende nkosora ayo makosa nimba uri mu myaka yawe mitoya icyo kintu kimenye utangire umarane igihe cyawe kinini uspendingana igihe cyawe n'umuryango bitari ibyo ngibyo ushobora kuzicuza ukavuga ati nange iyo mbimenya buriya nta kintu kizakubabaza cyane nko kubyibuka ugize mu myaka ya mikuru ukanibuka neza ko ikiganiro cy'isi n'abantu umuntu witaga Oliver Legrand yigeze kuba yabikubwira warigeze kubyumva mu matwi yawe none ukabona bikubayeho icyo nicyo kibabaza cyane kuruta uko byakuba utarabyumvise nimba ubyumvise rero ni by'ingenzi cyane kugira ngo ubishyire mu ngiro ndibizakubaho cyangwa se usange utangiye kuba wabyicuza ikintu cya gatanu uzicuza nugera mu myaka yawe mikuru ukibaza ati kubera iki ntakoze iki kintu udahagarara cyangwa se ngo ubucuti bwanyu bugire iremezo nta kintu kibabaza cyane nko gusanga mu myaka yawe mikuru cyangwa se urashaje ariko nta nshuti y'umutima cyangwa se inshuti magara ufite guhera mu bwana bwawe ugasanga ushaje uri nyakamwe kubera ko ntabwo uzi kumarana n'inshuti zawe igihe kinini muri makeya ntabwo ushobotse ureka inshuti zawe z'ingenzi zikagenda ugira amakosa ya hato na hato mbega ntabwo umubano wawe uzi kuwumenteyininga cyangwa se ukomeze ubuhari ntabwo wicara hamwe ngo utuze uko waba bizi icyo waba urimo cyose ujye umenye neza ko byibuze hari igihe wavuze ati kigenda kirekera inshuti iki gihe ngomba kuba ndi kumwe n'inshuti zanjye ukagera za nshuti zo kwizerwa kubera ko buriya byange bikunde uko inshuti zaba mbi kose uko zaduhinduka ariko nanone turazikenera mu buzima bwacu bwa buri munsi ntibizakubayo kwisanga ufite byose ariko nanone ugasanga abantu ufite ku ruhande rwawe ni abantu bashaka kuba bagira ikintu bagukuraho cyangwa se ni abantu bashaka kuba bakubonaho inyungu ugasanga nizo nshuti nyine wifitiye wowe ubwawe ujye wibuka neza ko buriya iyo ugize ikibazo cyangwa se ntawe umenya uko bwira amezi cyangwa se ugatabaruka umuryango wawe n'abana bawe bazitabwaho na za nshuti zawe magara ntabwo ari baba businessman mwirirwana ntabwo ari baba oya inshuti zawe magara wagize kuva kera nizo zita ku bana bawe zite ku muryango wawe kuruta abo ngabo bandi mwirirwa mwirukangana ku mafaranga buriya umu businessman mukorana mu kazi muri kumwe kubera ko amafaranga nyine ahari arimo arabahuza amafaranga naba adahari uwo muntu ntabwo muzigira mu b'inshuti reka azaciye nawe uci yawe guhera uno munsi nubona wowe n'umurica ku nshuti zawe gake gake mutakivugana neza tangira kubwige kuba wa maintaininga cyangwa se ubucuti bwawe wabugarura ukongera ukabusubiza ku murongo kubera ko ubucuti n'ubw'ingenzi ko byamera kose hari ahantu inshuti zigufasha ikintu cya gatandatu iki nanone ni ikintu cy'ingenzi kandi ukeneye kumva numara kucyumva ugishyire mu ngiro w'ukabyarawe gushora cyangwa se kwinvestinga hakiri kare buriya kwinvestinga cyangwa se gutangira gukora ibintu ukunze hakiri kare ni ibintu byiza cyane biguha isura nziza nyayo y'ejo hazaza buriya kubura amahirwe yo kwinvestinga ngo utangire kuba wakirigita ifaranga ukiri mutoya birababaza cyane kwinvestinga ukuze ukabona ayo mafaranga ntabwo yaryoherwa nk'uko wakabaye yaryoherwa ukiri umwana kubera ko nanone hari igihe ujya kugira amafaranga watangiye gukora ibintu bitari byo watangiye kwishora mu bintu bidakwiye kuba wakishoramo uzitegereze urebe amakosa akunda kuba yaba ku bakire bakunda kuba bakira bakuze ugasanga umukire arakuze ariko nibwo abonye amafaranga nyine agaragara nanone arayagize imyaka ibiri icumi ugasanga nyine aritabarukiye kubera ko yinvestinze nyine akuze ariko iyo wimvestinze ukiri mutoya birumvikana ubona igihe cyo kuryoherwa y'amafaranga ukayaryoherwa hamwe n'umuryango wawe n'abawe ibintu bikagenda neza mugatunganirwa ibyo byose ariko nanone bitangira ku myaka yawe mitoya ukemera ugastragoringa ukemera ugatanga ibitambo mu bintu runaka wakabyarawe ukagira imana we nugira amahirwe yo kwinvestinga mu myaka yawe mitoya ntuzaterera ayo mahirwe inyoni uzinvestinge utitaye ku mafaranga ni make utitaye ku buryo angana nyine oya
wowe uze investing uvuga ati ngiye kuba natangiza iki kintu mu myaka yanjye mitoya, hanyuma icyo kintu ukizirikeho, wikirirwa wirirwa wiga ushaka certificate mu bintu bitandukanye, ntacyo bizigera bikumarira. Urazibona uzibika ariko nanone usange ntacyo zimaza. Shaka certificate mu kintu kimwe wumva neza ukunze ufitemo passion, hanyuma nurangiza ubyiteho ubiteye igihe cyawe, hanyuma witege umusaruro nyuma urebe uburyo bizagendaho kugira ngo utumwanya wawe nyine kw'ibyo bintu ubona neza nawe utaza ubusobanuro bwabyo. Ikintu cya karindwi abantu benshi bicuza iyo bageze mu myaka yabo mikuru kuba batarakoze bakiri abana no kwita ku buzima bwabo cyangwa se gushyira imbere ubuzima bwabo. Ibi bintu nshobora kuba nabivuga ukumva neza we ntabwo bikureba. Reka nkubaze ikibazo kimwe, uheruka ryari kujya muri gym cyangwa se gukora siporo? Ngize ukuri uheruka ryari? Hashize igihe. Uheruka ryari kujya muri cross? Hashize igihe. Ibyo byose nkubwira biri mu bintu abantu tutabasha kuba twakitaho. Hari umugari negeze kuba nabona ati buri ikintu kibabaza mu buzima ni ugusaza utarigeze umenya icyo umubiri wawe ushobora kuba wakora. Ni ugusaza utarigeze umenya icyo umubiri wawe ushobora kuba wakora. Utararebye wowe ubwawe ufite amatuza, utararebye wowe ubwawe ufite amaboko, ufite pinya nyine uri umusore ugaragara, ugasanga ibyo bintu ntabwo wigeze ubigira mu buzima bwawe. Ibyo nanone biri mu kibazo ni hahandi ukura nyine utazi imbaraga z'ibyo ushobora kuba wakora. Nimba uri umusore uri mu myaka yawe mitoya, kora siporo ukore tize, hanyuma ushyire ubuzima bwawe imbere ube umuntu uri fiti. Wikita ku bintu birenze cyangwa se wita igihe cyawe ku busa ariko ngo ushyire ubuzima bwawe inyuma, oya, banza wite ku buzima bwawe kubera ko icyo uzakora cyose uzagikora kuko ufite ubuzima bwiza. Ntabwo uzatangiza business umutwe uhora ukurya cyangwa se uhora utameze neza. Uzatangiza business ari uko umutwe wawe umeze neza n'umubiri wawe umeze neza. Ntibakababeshye ngo umubiri ntacyo uri cyo ngo umubiri uzabora. Come on, nutagira umubiri se uzabaho? Umubiri ni ikintu cy'ingenzi cyane wakabaye ushima kuba ugifite nawe ukakibungabunga. Ntihakagira umuntu ukubeshya ngo umubiri ngo ni mubi. Ntabwo ari mubi, ntibakababeshye, icyo ni igihuha. Ikintu cya munani, ikintu abantu benshi bicuza iyo bageze mu myaka yabo mikuru ni ukutiga ubumenyi bushyashya, new skills. Buriya ubumenyi bushyashya nibwo butuma ugira icyo ugeraho. Abantu bankurikirana buri munsi ibingibi barabizi, murambibabwira. Nta kintu na kimwe gishyashya, nta mafaranga yandi aziyongera ku yo wabonaga nutajya kwiga ubumenyi bushyashya ngo ukore ibyo bintu ukora byisumbuye uko wabikoraga. Buri bumenyi bushyashya bukomoka nyine mu kwiga gukora ibintu ukabyenyegeza cyangwa se ukabishyira ku rundi rwego rutandukanye n'urwo wabikoragaho. Icyo gihe nibwo utangira kuba wabona nyine n'andi mafaranga menshi arenze cyane ku yo wabonaga. Akenshi cyane buriya ubumenyi bushyashya bushobora kuba bwaza nko kwiga indimi nshyashya, nko kwiga gukina imikino mishyashya, mbega buri kintu cyose ugashaka kukihuguramo. Wagera muri business wabona miliyarani inga neza irimo iraguha inyungu, ntiwicare ngo utuze ahubwo ukibaza ati ese ku business irimo irakora neza nkuko mbishaka, ni iki kindi nakora cyatuma byibuze iyi business yongera kuba yakongeramo agatege ikampa amafaranga cyangwa se ikampa indi nyungu numvaga koko nkeneye muri no business? Ukabyibaza. Nimba uri mu myaka yawe mitoya uzi neza ko wakiga ibintu ukabifata kandi ukabifata ukabimenya, tangira wige. Tangira wige gutwara imodoka nimba ufite umwanya, kubera ko nutabyiga ubu ngubu uzabyiga ushaje ufite ibindi bintu urimo uritaho. Wakabaye kubikora iki gihe ufite umwanya, tangira wige gutwara moto. Tangira ushake kategori, numara kuzibona ujye gukora ibindi ariko nazo uzifite. Ntabwo uzigira uta umwanya wo kuvuga ati reka njye kwiga gutwara imodoka kubera ko wabikoze cyagiye nyine. Urabona urimo uragabanya task ari nako ugenda uzana izindi opportunity mu buzima bwawe. Tangira wige kubana n'abantu bose, wige kubana na babandi bashobotse n'abadashobotse, byose ubyige. Icyo gihe nujya mu kazi ntabwo bizakugora. Nubona abadashobotse uzamenya uburyo ubamanajinga kubera ko wabyitayeho mbere. Ntabwo ari ikintu gishyashya ubonye mu maso yawe. Ibyo ni ibintu ugomba kwiga mu myaka yawe mitoya. Abana benshi ntabwo biga kwiba ibintu, ntabwo babyitaho. Usanga umwana ahora iwabo aryamye, ntabwo azi nyine iby'isi yo hanze, iwabo bamumenyera byose. Nta mpamvu n'imwe yo kuryama iwanyu. Nimba ubona neza uri muri vacances cyangwa se ubona uhari mu rugo, tarabuka ujye ku muhanda. Ikintu cya cyenda uzicuza nugera mu myaka yawe mikuru umaze kuba wasaza ni ukutabaho ubu buzima bwa ufite uno munsi, kubaho ufite ubwoba bw'ejo hazaza cyane bigakabya. Nta mpamvu n'imwe yo kugira ubwoba bwawe bw'ejo hazaza cyangwa se kumva neza udatekanye kubera ejo hawe hazaza. Oya, ugomba kwiga gutangira kubaho uno munsi,
ukabaho uno munsi nyine kobera ko ni ufite habwo uzi neza ko ejo uzabaho cyangwa se ejo uzapfa waba muto waba mukuru waba umusaza gupfa ntabwo tubitegeka urupfu ushobora gupfa nona rero tegura ejo hawe hazaza ntuhabangamire ariko nanone uje wibuka neza ko ugomba kuba wabaho uno munsi wawe bari kuno munsi wawe ni ufite abantu benshi rero iyo bageze mu myaka yabo mikuru bicuza ko batarabayeho imyaka yabo nyine mu gihe cyabo kubera ko bari bafite ubwoba ejo hazaza ariko nanone barahageze bya byifuzo cyangwa se bya byishimo bumvaga neza ko bazabona nibageraho hano ntibabaye kuba bakibibona niyo mpamvu ugomba kubaho imyaka yawe mito ukayishimira byo kugira ubwoba bw'ejo hazaza ugira ubwoba ahubwo ukora cyane nimba ukora cyane ugira ubwoba bwawe bw'ejo hazaza ukora cyane egare ko ejo hawe hazaza hazaba heza tangira wige kubaho ubuzima bwawe uno munsi ikintu cya 10 iki kintu cyo nawe urimo urumva iki kiganiro ndabizi benshi mugira ikosa abantu benshi iyo bashaje bicuza kuba batara balansinze akazi n'ubuzima akenshi cyane iyo ubonye akazi kubera uburyo ubu kabonye ukanyotewe uragenda ukagakora n'umutima wawe wose ugafokasinga ku kazi mbega byose kwitanga kose buri kimwe cyose ukagikora wagihaya akindi kindi ubutekereza uretse ku kazi kawe ariko ikibabaje ndetse kinateye inkeke iyo ugeze mu myaka yawe mikuru nibwo utangira kuba wabona neza ko witaye ku kazi cyane ariko nanone ushaje uri umukene kubera ko akazi ukorera umu boss nabo kazigera kagukiza akazi wikorera ubwawe niko kagukiza rero iyo ufata akazi ka boss ukagafokasingaho cyane byawe ukabyibagiza yewe ukanibagirwa kuba wajya kuruhuka gutembera guhura n'inshuti wo kita ku kazi kawe ka boss iyo ubonye urimo urasaza cyangwa se urimo uregereza mu zabukuru ukareba uburyo uri block n'amafaranga ufite ukanatekereza ko boss wagiye kuba yakwirukana akazana abana bakiri batoya nibwo utangira kuba wakicuza ukavuga ati nyagasani iyo nkibimenya akazi kanjye nkakagabanya nkagira ibyanjye nitaho nkagira ibindi nshyira imbere nanone nimba uri mu kazi rero ukumva ufata umwanya wawe ugafokasinga ku kazi ibindi ukabita inyuma ndakubwiza ukuri nushaka witekerezeho wifokasinga cyane kwa ako kazi gakore neza ariko nanone ujye ukora igihe mwumvikanye niba ngombwa ahubwo unakigabanye ariko ugende wite ku bintu byawe ufokasinge ku kazi kawe kuri business yawe wakreye cyangwa se watangije kubera ko nizatuma ubu umukire ntabwo akazi kazatuma ubu umukire akazi kaguha ibyo kubaho no kugutunga we n'umuryango wawe ariko akazi nawe kazigera gatuma uba boss nka boss wawe nta muntu n'umwe nta mukire n'umwe ukora akazi ukorera undi buri mukire wese afite business yigengaho ibyo bintu umuntu mbivuga sinzi impamvu mutabyumva ikintu cya 11 uzicuza nugera mu myaka yawe mikuru ni ukubika inzika buriya abantu benshi iyo babika inzika ni ikintu bagenda bagafata mu mitima yabo kikabarya roho kikabamerera nk'ikibuye nyine bafite mu gatuza buriya kubabarira hanyuma mara kubabarira ukareka ibintu bikagenda ni ikintu cyiza cyane ni ikintu utazigera wicuza nugera mu myaka yawe mikuru nimba nkubabaje ukagenda ukababara nawe ukambikira inzika icyo gihe icyo mbashaka kuba nagira mba nkigezeho ujye ubyibuka neza ariko nimba nkubabaje hanyuma namara kukubabaza ukambabarira ntanagusabye imbabazi wanahurukansuza ati bimeze gute ukabyihorera ukabyibagirwa ko none ntiwibagirwa isomo nakwigishije icyo gihe uzabaho neza ubuzima bwawe biruta cyane kuba wamara imyaka yawe yose ufitiye umuntu urwango kandi urwango n'ubundi ntacyo ribuze ko rwakungura uretse kumva nyine ko umufitiye urwango iga kubabarira numara kubabarira ubireke nyine bishire amakosa yose wakoze uyareke agende aho ufokasinge ku bindi bintu bishyashya nimba warasebye yego warasebye byarabaye ntihagire ubikwibutsa unamwereke ko ari umusazi byarabaye ariko nyine wa wundi nari ndiwe ntabwo ari we nkiri w'ubu ngubu ubu ndimo ndita ku bintu bishya ikintu cya 12 abantu benshi bicuza iyo bageze mu myaka yabo mikuru buriya no gutinya gutsindwa cyangwa se gutinya gufeyiringa buriya ikintu cyose ukigiyemo uzi neza ko kizakunda buri cyose wagikora ariko nanone impamvu abantu benshi tudakora ibyo dukora cyangwa se ibyo twagakwiye kuba dukora biduteza imbere ni ukugira ubwoba yuko ibyo bintu tubijyamo turibuze kuba twahumba cyangwa se turibuze kuba twatsindwa ndakubaza ati mbwira ubu ngubu wowe uteze amatwi iki kiganiro wakora ibintu bingahe uzi neza ko ibintu ugiye gukora biri buze kuba byakanga nta kimwe wakora kubera ko waba uzi neza ko bitazigera bikunda ariko niryo banga imana yaduhishe ntabwo tuba tuzi ikizakurikiraho niyo mpamvu nawe ugomba gukora
udatinya gutsindwa. Nutsindwa uzabonye experience, uzabonye ubumenyi uzakoresha mu bindi bintu. It's okay, gutsindwa ni ibisanzwe. Buri muntu wese wateye imbere n'umubaza azakubwira ko yatsinzwe inshuro irenze imwe, agatsindwa akongera, agatsindwa akongera, mpaka bya bindi ashatse abigezeho. Ariko nanone birumvikana impamvu yabigezeho nuko yemeye kuba yatsindwa. Rero iyo ushaje uri umukene ugasaza nta mafaranga ufite mu mufuka wawe, ubona urubyaro rwawe ntawe urusize, nibwo utangira ko watekereza ati nyamara yaba narakoze business, kemera guhomba, ngafata risque. Wenda nari guhomba inshuro eshanu cyangwa se inshuro icumi, ariko inshuro ya cumi n'imwe ikaba yakunda igafata abana banjye akababayeho neza. Ibyo bitekereza mu gihe urimo urabona abana bawe barimo bararya ubusa, barimo baranyura mu buzima bukomeye cyane nk'ubwo wanyuzemo, cyangwa se ugasanga bo burabakomereye cyane kuruta wowe, kuko ibihe wanyuzemo ntabwo ari byo turimo uyu munsi. Ibihe turimo uyu munsi birakomeye cyane kuruta ibyo batubanjirije. Ibintu byarahenze, mbega birasaba ko umuntu ajyana n'igihe. Rero kugira ngo ujyane n'igihe, birumvikana niba ushaka abana bawe bazajyana n'igihe, ugomba kubategurira ukabacira inzira bazacamo. Rero nubyumva gutyo wikumva ko ari bya papa wawe cyangwa se mama wawe barimo barabigukorera ubu, ariko nawe uzabikorera abana bawe. Bitekerezeho ikintu cya cumi na gatatu. Iki kintu kimeze nk'aho gisekeje, ariko nanone ni ikintu cy'ingenzi cyane. Buriya ikintu abantu benshi bicuza babasaza ni ukumva umwuzukuru wiwe cyangwa se umwuzukuruza amubwiye ati ese sogoku wanyeretse ifoto yawe ukiri umusore akayibura. Ndakubwiza ukuri, buriya ibihe byose birimo uracamo byaba bibi byaba byiza, ujye wibuka gufata agafoto ukabika ahantu kuri Gmail cyangwa se ahandi hantu. Igihe kizagera mu myaka yawe ikuze wibuke urebe kuri ka gafoto uvuga ati ibihe birahinduka kweri. Ibintu bikwibutsa ejo hawe hashize ujye umenya kubika ibyo bimenyetso cyangwa se ubika udufoto, mbega n'utundi tuntu nyine utubika ahantu kure ku buryo icyaba cyose uzakomeza kuba udufite. Hanyuma nawe nugera mu myaka yawe mikuru uzajya utureba wishime, urebe nyine iminsi yawe ya kera wumve ngo kabisa nubwo nshaje ariko nabayeho. Ibyo bintu ni ibintu byiza cyane. Ujye wibuka aho uzajya ujye n'ujye gutembera, ujye ufata agafoto. Nimba wagiye ku Gisenyi fata agafoto, nimba wagiye muri Nyungwe fata agafoto, ukabika ahantu kandi ukabike neza. Ibyo bintu ni ibintu by'ingenzi cyane, abantu ntibabyitaho, ariko nanone ni ibintu by'agaciro. Ikintu cya cumi na kane uzicuza nugera mu myaka yawe mikuru ni ukuba utarabaye umuvolontaire cyangwa se gukorera ubuntu. Kuba umuvolontaire cyangwa se gukorera ubuntu cyangwa se ugafasha umuntu ni ikintu abantu benshi tutitaho cyangwa se twumva neza ko tudaha agaciro, ariko kiriya kintu kikuremamo ikintu bita ubumuntu. Tekereza gukora ikintu utazi ko uri buze kuba wakishyurwa, kandi ugakora n'imbaraga zawe, ugakora ushyizeho umutima wawe wose. Kiriya kintu abantu bagikora cyangwa se abantu bafite iyo spiriti nibo bantu iyo bageze mu bintu byabo babikora neza ndetse bigakunda. Gukora uzi neza ko ugomba kuba wakishyurwa byangiza ibintu byinshi cyane. Akenshi cyane ubikora uzi neza ko ukeneye amafaranga, ariko hari igihe uba urimo uriyangiza kubera ko business irimo iratangira, uba urimo urakorera ubusa. Yewe wanatangira kwinjiza amafaranga ugasanga urimo urakorera business yawe n'abakozi bawe, ugasanga we ntabwo urimo urahembwa, bikagusaba igihe runaka kugira ngo byibuze utangire kugira ngo amafaranga yinjire nyine uyabone yinjira. Ariko nanone haba hari igihe kinini wakoreye ubusa. Ibyo byose biza bivuye kuba uri umuvolontaire cyangwa se waratanze imbaraga zawe, hari ibyo wigomwa ukavuga ati okay, ngomba gukorera ubusa nkamenya neza uburyo bimera nyine, ukamenya no kubyihanganira. Niyo mpamvu buriya iyo ukuze ukennye cyangwa se iyo ukuze utangira kuba wamenya ati iyo mba umuvolontaire nari kubasha kuba namenya ibi bintu, hanyuma namara kubimenya nkabipratika nkabishyira mu ngiro, kandi koko bikagukundira. Icyo kintu ni cy'abantu benshi bicuza. Niyo mpamvu nawe nimba uri umusore cyangwa se nimba uri umukobwa uza amatwi iki kiganiro, ntukagire ubwoba bwo gukorera ubusa cyangwa se bwo gukora ikintu ubona neza ko nta mafaranga uri buze kukibonamo, ariko wakitegereza ukabona icyo kintu kiri buze kuba cyaguha ubumenyi, ibyo biba bihagije. Tangira ukore icyo kintu kandi ugikore neza, ugikore nkaho urimo urikorera. Uzaba urimo urakuza spiriti, uzaba urimo urakuza imyumvire itandukanye muri wowe, ndetse imyumvire iri hejuru cyane. Ikintu cya cumi na gatanu abantu benshi bicuza iyo bageze mu myaka yabo mikuru ni ukutihagurukira nyine cyangwa se guhaguruka ngo wivugire. Buriya uzitegereze abana benshi cyangwa se abamama benshi, hari ukuntu barera abana babo bajeyi, ugasanga umwana we yabaye umutesi cyane, ariko umubyeyi akibagiza neza ko at the end of time
umwana wiwe azahangana n'isi. Buri umwana wawe ugomba kumutoza guhangana n'isi akiri mutoya, kamu buzima bwiza nibyo, akiga ahantu heza, ariko still ukamwigisha ko agomba kwihagurukira, ukamwigisha ko agomba kwirwanirira. Ntabwo buri kintu cyose akeneye uzajya ukimufasha, oya. Guma kumubwira ati nimba umuntu agusuzuguye byitwaremo gutya, irengere gutya, ubumenyi bumeze nk'aho bukarishye, kubera ko isi ubwayo irakarishye. Mwikereka abana banyu ko ibintu byose ari byiza, oya. Jumwereka neza ko nimba umuntu amumenyereye agomba kumwitwaraho gutya. Nimba umuntu arimo aramuvugisha, navugisha umuntu amureba mu maso. Uzitegereze abana benshi b'abazungu, abana b'abakire baba batinyuka nyine bavugisha abantu babareba mu maso. No kubera iki? Nuko ababyeyi babo babahaye ubwo burere nyine bwo kudatinya abantu. Ariko abana b'abakene cyangwa se abana bo mu miryango iringaniye babakura batinya abantu. Ugasanga umwana akuze gutyo nyine arinze agira mu myaka ye mikuru agitinya abantu, kandi ntabwo ari byo biba bikwiye. Uba ugomba gutinyuka abantu, umuntu ugahaguruka ukamubwiza ukuri. Yagusuzugura ukamubwira atari kuransuzuguye. Utinya umuntu, buriya gutinya umuntu egare gutsindwa cyane. Gutinya no kubaha biratandukanye. Ntugatinye umuntu, ariko nanone iryo ni ryo somo buri mubyeyi wese yagakwiye kuba aho umwana wiwe, ni naryo somo nawe ukurikirana kino kiganiro ugomba kuba wakumva. Niba turimo turavugana, wintinya, ndeba unganirize, undeba mu maso kandi umbwire ushize amanga, ariko nanone wibuke neza ko ugomba kunyubaha, ariko ntuntinye. Ikintu cya 16 abantu benshi bicuza no gutakaza amafaranga ugura ibintu bigezweho, cyangwa se iPhone yaje ugahita uyigura, imyenda igezweho ugahita uyigura, aho kugira ngo wemvestinge. Buriya ndakubwiza ukuri, ibintu bishyashya ntabwo bizigera kuba byabaho. Bizabaho umunsi ku munsi, yewe inganda zizasohora, ejo hazaza ibindi bintu bishyashya. Ntabwo wajyana n'ibishyashya rero. Birumvikana numara gusobanukirwa neza kutazajyana n'ibishyashya byose bije, uzahita ufata umwanzuro uvuga ati waruzi n'ibindi, ibi bintu ndabirambiwe, enough is enough. Utangiye kuba washora, tangira uvuga ati okay, uko bimeze rero amafaranga nataga kuri iPhone za buri mwaka, nje gutunga iPhone imwe nyitunge imyaka 3 cyangwa se 4, ariko ya mafaranga nataga buri mwaka nguri ndi nyinvestinge cyangwa se nyashora ahantu. Bikore gutyo, hanyuma utegereze umwaka umwe cyangwa se igihe runaka urebe icyo bizakubyarira. Icyo bizakubyarira nanone nibwo uzahita ubona isura ya nyayo uvuga ati wow, uzi ko koko bya bintu bibyara umusaruro nk'uko Oliver Gray yabimbwiye. Ndakubwiza ukuri, nitutitonda tuzagira byinshi byo kuba twakicuza kuruta cyane ibyo twakabaye twishimira, kandi byose biva ku bikorwa byacu bitoya ndetse n'ibikorwa tudakonsideringa tudaha igihe cyacu. Ikintu cya 17 abantu benshi bicuza iyo bageze mu myaka yabo mikuru, kandi nta nubwo bagisubiza inyuma, kutubaka ibigwi. Buriya kutubaka ibigwi ni ikintu kibabaza cyane. Uzi gukura ukabona abasaza bagenzi bawe barimo barabaha icyubahiro, barimo barabashimira ngo mwakoze ibi bintu, muri abantu b'ingenzi, mbega nyine mwatanze uruhare kuri sosiyete kugira ngo itere gutya. Business yanyu yahinduye ubuzima, ibikorwa byanyu byatabaye igihugu, kuba mwararwaniye igihugu, igihugu gifite amahoro, ibintu nk'ibyo nyine ukabona abandi basaza barimo barabibabwira babibashimira, we nta muntu n'umwe urimo urabigushimira, bitewe n'iki? Wararyoheje, mbega nta gikorwa ni na kimwe wumvaga neza ko agomba kuba wakora. Nta kintu na kimwe wahinduye kuri sosiyete, nyine urashaje ariko nyine usaziye ubusa. Come on, icyo kintu ni ikintu kibabaza cyane, kubura ikintu icyo ari cyo cyose baguhaho credit bavuga ati nk'imyaka yanjye nakoze iki kintu kandi koko cyahinduye sosiyete, ukakibura neza rwose. Ibyo bintu birababaza cyane. Nimba uri mu myaka yawe mitoya utangira kubaka ibigwi. Kubaka ibigwi ntabwo ari ukujya mu ntambara cyangwa se ibindi, oya. Tangira ukora ikintu cyanyacyo gihamye kibuhinduye sosiyete. Tekereza cyane, wivuga ati ngiki, oya, nta excuse ufite. Tekereza ibishoboka n'ibidashoboka, wiryama wisinzira. Hera ku 1000, hera ku iyo ufite ayo ngayo mu mufuka wawe, hera ku 10,000 ufite. Tekereze niye business nakora ku buryo mpindura iki giturage, ku buryo ninsaza iki giturage bazajya bavuga ati ibi bintu nubwo turimo turabyenjoyinga ariko turabikesha uno muhungu cyangwa se uno musaza niwe wakoze bino bintu. Ibyo byose bitangira ukiri mutoya. Ibigwi rero ni ikintu cy'ingenzi, kandi buriya byange bikunde uko tugenda dusaza niko dushaka ko ibigwi cyangwa se tuvugwa ibigwi. Iyo bidahari rero nibwo utangira kwicuza ati iyo mbimenya ngashaka ibigwi kuruta ikindi cyari cyo cyose. Ikintu cya 18 abantu benshi bicuza ni ukudashaka umumentorship cyangwa se umujyanama mu bintu byabo.
Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane cyagufasha mu rugendo rwawe rw'iterambere, cyane ko iyo ufite umujyanama cyangwa se umumento wa muntu usanga wamara kumusanga ukamubwira ati ngira inama kuri ibi bintu, nyine mfite amafaranga ndashaka gukora ibi bintu, ukicara nyine akakugira inama bitewe na experience cyangwa se n'uburamba afite mu icyo kintu. Nabyo bifasha imiterere imbere yawe, bifasha ibikorwa byawe nyine, kubera ko uwo muntu abazi neza nyine ibyo yanyuzemo, abari nararibonye. Nanone ukashaka nyine wa muntu uzi ibyo akora, tushake wa wundi uzakoroheka, kubera ko buriya n'ibigoryi birasaza, utazibeshya ku basaza bose ngo ni ko ari abanyabwenge, ntabwo ari uko bikora. Guhera uno munsi ushake umumenta, ushake umuntu ubona neza ko wateye imbere, numara kumushaka umugisha inama, ujye umubaza ibyo ukeneye kuba wamenya agusobanurire, namara kugusobanura nawe ubyaplike ubipratike ubishyire mu bikorwa nyine, hanyuma witege umusaruro uzabona muri ibyo bintu. Icyo ni ikintu gifasha. Ndakeka ari ibyo ngibyo nabashije kuba nagutegurira uno munsi. Urebe iby'ingenzi hanyuma utangire ubishyire mu ngiro. Buriya umuntu ubana nanjye akageza hano iki kiganiro, mba nizeye neza ko agomba kuba yahindura uburyo yumvagamo ibintu, agahindura ubuzima bwiwe. Wakabyara we, tangira ubyigeho, kubera ko ikizakubabaza cyane ni ukumva ibintu bitarimo biragenda neza mu myaka yawe mikuru, kandi uzi neza ko wakiriye imburi mu myaka yawe mitoya. Tangira wige gukora ikintu cy'ingenzi buri mwanya wawe ubare, ntongere guta umwanya wawe ubusa. Ibyo wari urimo bireke, utangire wubaka ubuzima bwawe, utangire wubaka ejo hawe hazaza, ube igihe cyawe kugira ngo utazicuza ugeze mu myaka mikuru. Ciao ciao. Utibagirwe gukora subscribe kugira tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi by'isi n'abantu mugezaho umunsi ku munsi.